naraminuje ntabwo bizi latine ntabwo sikuvuga ngo nubwo ngo etmo tashiyo ruratamenya nubwo hari byinshi nzi ngo hari byinshi ntaramenya hari byinshi nkeneye kumenya ko uyu mwuga nakoze ku myaka 23 iyo umuntu abitekerejeho niho abona ko ari umwuga ugira periode ugira periode de série nabo ndeba hano mbona Karira Gaspard mbona na Ngoma iyo ni generation yatubanjije cyane hanyuma nza kubona ngo hano abo tubabanye mu itangazamakuru hano ndabona bakeya ariko naje kubona generation y'itangazamakuru moderne mbonamo Bangarambe ba Agnès wewe yanarikoze mbere ko yari chargé de communication nabonyemo Esperance nabonyemo Nadagijimana yaryandika nabonyemo Serge abanyamakuru uyu mwuga kugenda ugira ibihe byawo bitewe n'ubushobozi buhari bitewe n'amajyambere ariho ku buryo kubabwira ibyo nanditse byananiye isoni kuko hari byinshi ntabonye ngo bivuge ubutari mwanze ikindi gitabo kugira ngo ikindi tuzongeraho twerekane n'uruhare rw'itangazamakuru iri moderne kuko nabivuzeho gatoya ariko sinabitinzeho ngira ngo byari bikeye ko tubivuga itangazamakuru impamvu ngira ngo abantu barigarukaho kenshi ni umwanya rifite muri sosiyete abo mvuga bari hano mureba neza murasanga abaganga bahari bakeya musanga bari mu bahari bakeya ko abanyamakuru ni benshi kandi baje gukora akazi hano k'itangazamakuru ntabwo ari benshi cyane ariko abaje mu nama nk'abantu basanzwe barimo basanga bari n'abanyamakuru ni benshi ni ukuvuga ngo ni umwuga ukenerwa buri munsi nk'uko bakenera n'ibindi byose bibeshaho umuntu ni umwuga ugira n'uruhare mu guherekeza politiki y'ubuvuzi y'imibereho myiza y'abaturage y'ubukungu n'amajyambere muri rusange ibyo yenda muzabona mu gitabo kuko article nyinshi ngira ngo ntabwo ari ngombwa kuyigarukaho nagerageje kugabanya umwuga w'itangazamakuru mu Rwanda mu ibice nkurikije periode nkurikije igihe cyakorerwaga ariko nkurikije n'imyaka nari ifite kuko ntabwo nababwira ibya mbere ya 70 kuko icyo gihe ntabwo nari navuka sinanababwira n'ibyabaye nyuma ya mbere ya 80 kuko ngira ngo nari nzi gusoma Rwanda ariko ntazi gusoma byabaye byose kanaza kunyohera no kuya 94 kuko nanakoze itangazamakuru ndetse ndifitemo ngira ngo na responsibility haba mu kazi ka buri munsi haba no mu buyobozi bw'abanyamakuru kuko ni president w'isondora polisi amateka y'itangazamakuru rero niyo atwereka n'umurongo wa politiki y'igihugu cyacu kuko ntushobora kuvuga politiki y'u Rwanda utavuze uburenganzira n'ubwisanzure bw'abantu mu gushyikirana no mu kuganira ntushobora kuvuga ibiganiro bimwe dukunda kuvuga hari abantu bakunda kuvuga ngo ni mention dialogue ariko si igihe nyine ntabwo ari nyine uvuga dialogue n'abandi barivuga nuko yenda ninjye wagize amahirwe kuvuga mu iradiyo ariko ndayemera ntushobora kuvuga dialogue udakoresheje itangazamakuru niyo mpamvu buri gihe abanyamakuru baba bakenewe mu mibereho ya buri munsi y'abantu itangazamakuru ryo mu Rwanda rero rya mbere ya 90 ariko cyane cyane rya mbere ya 87 hagati ya 75 na 87 njye nari itangazamakuru ry'amajyambere si ukuvuga ko ryazanaga amajyambere menshi kurusha igihe kindi ariko n'itangazamakuru ryari ryibanze cyane cyane ku cyo nakwita propaganda yo kwerekana ibikorwa byakozwe na leta yariho ya Habyarimana n'abagenzi be n'abaturage muri rusange byari bigizwe ahanini n'ibinyamakuru bya leta ari byo radiyo Rwanda hakaba imvaho itangishya nk'iki y'uwitwa Shyashya sinzi bahera aho bahera kuvuga ko ari Shyashya bimaze kugira imyaka 25 babonye kumva kwita imvaho nshya yabonye kwita imvaho nshya hari imvaho rero hakaba na radiyo Rwanda hanyuma hakaba na la relève bayisira nouvelle relève je ne sais pas il sera nouvelle jusqu'à quelle heure
hanyuma ariko hakaba no ku ruhande ibyo tudakunda kuvuga, hari n'ibinyamakuru byigenga. Ibyo binyamakuru byigenga byari na bikuru kureza n'ibinyamakuru bya leta, kuko kinyamateka burya yavutse muri 1933, kandi iteka ryose kinyamateka nicyo kinyamakuru cyashoboye kuvugira abaturage, kikabageraho, kikabareba, kikareba imibereho yabo, gishingiye nanone ku idini, kuko abaturage burya kujya mu misa burya n'amajyambere, kuko uhinda wakarabye. Iyo ushobora ugatera ni feru nta muntu w'icyago hano. Feru ni pasi, ugatera ni feru banabifite umukono. Ni ukuvuga ngo kinyamateka nayo yari ikinyamakuru cy'amajyambere, kimwe n'imvaho, kimwe na radiyo Rwanda. Kuki mbyita ibinyamakuru by'amajyambere? Nuko ari ibinyamakuru byaherekezaga perezida wa repubulika mu byumweru 2 byabagaho byo gutaha no gutangiza imishinga. Ngira ngo hano hari abantu babaye mu buyobozi kera, ndabona Mzee Twagiramungu, ndabona Ndagijimana, kwa mese ni wayobora Castile kwa group dukomeze. Murabizi ko icyo gihe buri mwaka habagaho icyumweru cyo gutaha no gutangiza imishinga. Abantu bakoze animation bifuzaga kwiyumva muri radio Rwanda bavuga, bakifuza ko animation ya komine runaka yatashywe ivugwa. Kuvuga mu radio byari ibintu by'igiciro, ku buryo ndetse niyo bakubikiraga kandi ari umuntu wapfuye nkumvaga bakuze mu radio. Bikanitwa neza kuko yitwaga ikigo cyayoboraga radio Rwanda na nimvaho cyitwaga office y'amatangazo ya leta. Ni ukuvuga ngo byari ibinyamakuru bishinzwe kuvuga ibikorwa bya leta, akenshi na kenshi bivuga ibyiza ikora. Iryo tangazo no gutwara bimenye, ariko bikanakigeraho cyane kuko mu gihe twigaga, ndabona batarabana bari hano nabo mu myaka yanjye, muzi kwimvaho yatugeragaho muri primaire, tukishyura amafaranga 40 ukayisoma, ugataha n'iwanyu bakayisoma iyo bavuze gusoma, ndetse waba ufite umusaza uzi gusoma akanajyana no mu kabari akayisomera n'abagenzi be bakamuha icupa. N'ubwo itangazamakuru ryagiraga umwanya mu buzima bwa buri munsi bw'abantu. Habagamo imirwanyasuri, hakabamo n'igiciro cya kawa. Bayivuga kuri radio bakayivuga, bakandika no mu mbaho bakavuga ati isize n'uyu mwaka ikiro cy'ikawa ni 185. Bikaba ari ni ukuvuga ngo itangazamakuru ryafashaga ubutegetsi kugira mu baturage, ariko rikanabufasha kugaragaza imigabo n'imigambi yabo, nubwo abaturage baba badafite umuhari runaka. Si kenshi bavuga ibyo abaturage bakoze, bavuga ibyo ubutegetsi bakoreye abaturage. Iryo tangazamakuru rero ryaje kusa nkaho ryibagiranyeho gato, barigumaho ariko rigitindaho cyane muri 1987. Kuko muri 1987 habaye ikintu gishyashya, nubwo kinyamateka ari ikinyamakuru cyigenga kigira no bakuru b'inama mu gihugu hose, kikavuga n'amakuru ya Kiliziya. Havutse ikinyamakuru cyitwa Kanguka. Icyo gihe niga mu seminari mfite nk'imyaka 17 bahari. Kanguka twayimenye kuko yacuruzwaga ahantu bita muri Gisenyi Club de Loisirs. Ushoboye ku Gisenyi akakazana kari gato cyane ari kamwe, ariko ari ikinyamakuru gishimisha abantu kuko cyabungaga amagambo y'umuhanda. Kubera ko tutari twamenye itangazamakuru icyo ari cyo, twumvaga ari ikinyamakuru cyiza cyane kuko amagambo yo muri taxi yazagamo, ntibanatinyaga gushyiramo muri chapitre zitwa ibihuha. Abantu bagacuruza bagasoma ibihuha byitwa ibihuha kandi bishimye, akabo bakanakura mu nyamakuru. Ngira ngo icyo gihe abari babizimo uruhare n'abantu bari bafite amafaranga icyo gihe. Ndabyibuka Sinapolo yari afite uruhare, Sinapolo Rwigara nyakwigendera na Kaje Guhakwa Barenzi. Ariko Sinapolo ntabigaragaramo cyane, ahubwo akagaragara Kaje Guhakwa n'ubundi yaramenyeye no gukora communication. Ubundi akenshi na kenshi yakoraga igikorwa yaranacyerekanaga. Sinapolo ngira ngo n'ubudiveniste bwari burimo, yatangishaga ukuboko kw'iburyo, ukw'ibumoso ni kubimenya. Byinshi twagiye tubimenya dutinze, atari nawe bivuze ahubwo ari abo yabikoreye abayobozi. Kanguka rero yakomeje kwandika, irimo witwa Garavi Veseni benshi bazi bakwisi, afatanya n'umuntu muzi witwaga Ngeze Hasani. Ntabwo ngira ngo abantu babizi, icyo gihe Ngeze Hasani yakoraga yari yabanje gukorangira mu taxi Mahoko Rugerero, niho
nk'agiye agaragaraga tugiye kumva twumva asigaye ari umunyamakuru. Ntabwo ntekereza ko bagiraga amafaranga menshi bakora muri icyo tangazamakuru, ariko kaje kuba afite amafaranga menshi cyane. Hari Gisenyi, yari afite Sodivi, afite izo za peteroli za RP, agomba kuba yarabahembaga kuko yari afite na orchestre Ngeri. Yari umuntu utanga amafaranga mu bintu byinshi by'amajyambere, wabonaga ajijutse ku buryo abo bangize ibyo gutwara taxi byari bikenewe. Yari yashoboye gutangazamakuru yari yakora, bakavuga politiki y'igihugu, bakavuga imiyoborere, batinyuka ibintu abantu batavugaga. Nk'uko bavugaga iby'urubanza rw'uwitwa Ruhamya Vincent, bavuga urubanza rw'uwitwa Gatabazi Felicien wari warigeze gufungwa nawe n'umudamu we bo mu Butare na Gikongoro, bakavuga ko banafungiwe ko ari abo ku Gikongoro n'i Butare. Ngo bari batangiye kuvuga n'ikibazo cy'imibanire y'uturere mu Rwanda. Icyo gihe ngira ngo hari abantu abategetsi bo mu majyaruguru batishimiye. Ikinyamakuru cyabashimishaga cyane cyane ko babonaga cyashinzwe n'abantu kaje kuba ko nubwo yari afite amafaranga, ariko yari afite inshuti, yari afite abantu batari inshuti ze muri system. Biba ngombwa ko bamutandukanya na Ngezi. Nyuma yaho nko muri 90 mu ntangiriro cyangwa se 89 nibwo Ngezi yatangiye gusohora Kangura. Kangura yajeyo ifite undi murongo, yaje ihangana, iza ari ikinyamakuru gitunga gato. Umuntu wese akavuga ati uriya yangarinda, uriya ntabwo iki. Cyari ikinyamakuru mu by'ukuri wasomaga ukibaza ugezweho nk'aba bategetsi begura buri munsi. Washobora kumenya uwo wari bweguze uwo munsi kubera ko Kangura yaramukubura. Abantu bavuga ko gifashwa n'abategetsi bo mu majyaruguru. Hari abaje kuvugwamo sindi bagabye banga kuntebe zibara abanyamakuru turavuga igitangazamakuru, ariko ikigaragara no Kangura itabaye ikinyamakuru cyiyubashye. Muri icyo gihe ibyo binyamakuru Kangura na Kanguka nge n'isi binyamakuru bisura intambara byari biriho, havutse ikindi kinyamakuru cyitwa Umuranga. Umuranga rero wose Semusambi, n'abantu bakunda kumenya bamenya Semusambi kurusha Umuranga yanyaga, kubera ko yari yagiye utuntu twinshi cyane abamo muri kinyamateka no mu ngaho n'abana bo mu Rureforo. Ariko Umuranga nawo wakandaga haryana, ariko ugasanga ari ikinyamakuru kibanda cyane cyane kurengera inyungu zabo bitaga abanyenduga. Ntegeza ko n'ijambo abanyenduga ryatangiye kwandikwa cyane gutyo n'Umuranga wa Semusambi, ku buryo rero wasangaga ari ibinyamakuru bitatu bisa nk'ibigaragaza ko hari ikintu kigiye kuba tutazi twese, kandi bihuriza ku kintu kimwe cy'ingenzi: kutubahiriza amategeko y'itangazamakuru, gutinyuka ibintu byose, no kuba abantu bose bashobora kugisoma kuko byari ibinyamakuru birimo amagambo ya rubanda. Ariya nta ubundi mu itangazamakuru twigisha kwandika amagambo yumvikana abantu bose bumva, ariko nibatubwira imvugo zo gushyikirana nka ziriya zagaragara muri Kanguka na Kangura ndetse n'Umuranga. Nuko itangazamakuru ryari rihagaze mbere y'itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10/19. Nyuma muri icyo gihe gato mbere y'intambara kaje kuba kwaje guhunga, abahaye noneho Ngeze yasanye uburenganzira bwo kuvuga ati n'ubundi twari tuzi gukorera we Kanguka wakoreraga bari abahunze bwaramuganya mu pastori, ariko kanibaza ukuntu ikinyamakuru cyashinzwe muri 1987 iyo Kanguka na FPR yavutse muri 1987, kandi wagitanze amafaranga yo gushinga icyo kinyamakuru haje guhita ajya ku rugamba rwa FPR ako kanya, ukibaza niba nta n'isano bifitanye. Ariko ibyo ni mu rwego rwo gukora analize, nta bushakashatsi nakoze bumenye ni ikinyamakuru cyashinzwe kubera ko FPR yakifuzaga, ariko ikigaragara ko byashingiwe rimwe, kandi watanze amafaranga yo kugishinga ahita ajya mu bantu bagiye muri FPR, ndetse na Sinaporo yaje guhunga kandi yakomeje gufasha FPR. Noneho rero intambara iba ya 19 itariki ya mbere hari ibinyamakuru bitatu by'inzaduka, ariko bya binyamakuru nababwiye bya leta imvaho Radio Rwanda na Kinyamateka itari ya leta yari ya Kiliziya byari biriho nabyo. Burya hari na dialogue icyo gihe, ariko yari y'abantu b'abahanga ba Munyabugerero, hari bazi Igifaransa cyiza bakandikamo, abantu bigasomwa n'abantu b'abadiplomate, ariko n'abantu bo mu university. Hari n'ikinyamakuru cyitwaga Kora yo yagaragaraga mu bintu by'imyuga, abakarani ingufu babaga bagaragazamo ibibazo byabo. Nibyo ubu twita organe de presse de communication, yari communication uvuga ngo bagaragazaga ni nk'ikinyamakuru cya sendika.
aho intambara ibereye rero ngira ngo yafunguye urubuga rw'itangazamakuru ku bundi buryo, kuko yatumye abantu n'abatinyaga batinyuka. Hejuru ya binyamakuru byari bihari hahita havuka ikinyamakuru hari ikinyamakuru cyavutse kitakinze kirimo babwira umugore cyitwaga Umubwiriza. Nicyo cyonyine ngira ngo mu ikubitiro cyaje cyamagana ibintu byo gufunga ibyitso cyakorwaga n'abanyeshuri bigatagara n'ubumuga, batemera ko bakomeza bafunga abantu. Barabyandika nka kabiri, ariko kubera ibibazo by'itangazamakuru muri rusange bigita gihagarara. Ariko noneho haza ibindi binyamakuru, Rotibe Ndipepe ya Mugabe Jean Pierre, haza n'ikinyamakuru cya Kame ya Andrea cyitwaga Rwanda Rushya, yarasize ikinyamateka atangira kugikora. Havuka n'ibindi binyamakuru, ariko hahita haza n'ikindi kintu kuri radiyo gishyashya, kuko batangiye kujya bakora resume y'ibinyamakuru kuri radiyo, ngo nawe muturage wo Kibungo, Ibyumba, ufite radiyo wayumvise mu kabari, ku cyumweru bose babaga bashyize amatwi kuri radiyo kugira ngo bumve ibivugwa, ibyo bitaga amakuru ki mu binyamakuru. Ni ukuvuga ngo itangazamakuru bari bagerageje kugerageza abaturage ritagarukira muri b'abanyeshuri twari bo muri primaire dusoma hobe, ahubwo barigeza no ku baturage bose bashobora kumva radiyo Rwanda, nubwo zari nkeya kuko abagiraga radiyo bari bakeya. Mu gihe cy'intambara rero hari itangazamakuru ryo mu gihe cy'intambara ryo ryiganjemo ibyo binyamakuru byigenga bya Kangura na Kanguka n'umuranga wa Semusambi, ariko ingero y'ibinyamakuru bindi bishyashya nk'Isibo ya Musanga Fora 6 haza ikinyamakuru kimwe gusa ngira ngo cyanagaragara nk'ikinyamakuru kirimo kujijuka no kwitonda, simbivugiye ko bene cyo bari hano. Ni ikinyamakuru Imbaga ngira ngo cyandikwa ku Kabusunzu sinibuka, kuko nicyo cyavugaga ibibazo by'abaturage nyamo. Ntabwo cyavugaga intambara, cyavugaga imibereho y'ibishyimbo byataye agaciro ku isoko, uko abantu barumbije, uko isuri yabangamiye abaturage. Nicyo kinyamakuru kugeza ubu cyagaragazaga ibibazo nyabyo abaturage barimo. Abandi bose bivugiraga intambara, bavuga uko intambara imeze, kandi bakabivuga bahereye ku makuru bahabwa n'andi na guverinoma y'u Rwanda, kuko ariyo yajyaga ku rugamba mbere. Nta n'uwatinyuka kujya ku rugamba ngo nyuma ku rundi ruhande ajye kureba iberayo. Ngira ngo mbonereho mbwira abantu, mperutse kubona umuntu yikoma umuntu witwa Florine Kamayana, ntabwo nyine yize mumenya, ariko ngira ngo muvugira adahari, kuko abantu baramwikomaga bakavuga ngo mugiye kumva iyi Florine, kubera ko Kamayana yavugaga amakuru y'intambara leta yabaga irimo. Ngira ngo abantu kutamenya uburyo bituvuna kubona amakuru y'urugamba. Nta munyamakuru n'umwe ujya ku rugamba tujya inyuma y'abasirikare, barinze bakaduha umuvugizi w'abasirikare akatubwira ibyo ashaka. Iyi sasu rigiye uwo ryishe umumenye. Ni ukuvuga ngo n'umwe ukubwira ngo avuye kuri front, reporter dogere nk'abandi bose ntambara zimwe na zimwe za Congo, ntabwo akubwira ibyo bamubwiye ko bakoze. Ariko nta munyamakuru n'umwe ugera aho ngaho. Ushobora kubona inkomere, ushobora kubona abapfuye, ariko ubona baharenze, ntabwo ubona mu by'ukuri biba. Niyo mpamvu ku binyamakuru bikomeye, aho navuga nzi nko muri Agence France Presse kuko nakozeyo, iyo wabaga ufite umukoresponda uri i Goma ni Bukavu, wabaga ufite n'undi i Kinshasa uvuga amakuru yo ku ruhande rwa Congo, n'undi uvuga ku ruhande rwa Robert na leta y'u Rwanda, kugira ngo nibura uze gukora inkuru itagaragaza uko urugamba rumeze, ariko nibura igaragaza uko barurwana bavuga, ariko bose bahaye ijambo. Kampayana rero ndabizi ko abantu baba babona igifororeni, ibyo yatubwiraga nubwo wenda bitari byo, nibyo yabaga yabonye. Ntimuzamurenganye nawe, noneho umuntu akubwiye ngo ujye ku rugamba gukurikira intambara runaka, ngizera ko mwene ziriya zo gufata za Kinyababa nayo zitazongera, ariko wakujyanayo baraza bakubwira ngo twafashe ahantu kugira bafashe bayumva ni wowe wicaye hariya bakanabwira ngo musubireyo. Nta ruhare umunyamakuru agira mu kuvumbura ibyabaye ku rugamba, mu by'ukuri abibwirwa n'abarurwana, akabwira abaturage by'abarurwana bavuze. Noneho rero ngira ngo ibyo by'urugamba itangazamakuru ryo mu gihe cy'intambara ryari rigamije ibice bibiri naryo. Hari itangazamakuru, aha ndavuga itangazamakuru ryigenga, ntabwo mvuga rya leta,
ndavuga itangazamakuru nyatangazamakuru ndashyize muri iriya rya propagande risanzwe ry'amashyaka, ryari itangazamakuru mu by'ukuri harimo irigamije ko ibintu bihinduka byanze bikunze, hakaba n'itangazamakuru ry'intagondwa nazo zidashaka ibintu bihinduka. Iyo warisomaga warabirebaga wabonaga ko hamwe mu badashaka bihinduka wabonaga mu mashusho y'abapoza babakweho amaguru n'amaboko kugira ngo berekane ko nta jambo bafite badashobora no gukandagira. Hanyuma muri iryo rishaka ibintu bihinduka naryo ugasanga Habyarimana bamwogoshe kandi ubusanzwe yari afite umusatsi mwinshi kugira ngo berekane ko uwo muntu yarangiye. Ryari itangazamakuru ryo mu gihe cy'intambara niko bikunda kugenda kenshi. Habaga rero n'itangazamakuru ryavukiyeho muri icyo gihe kuko amashyaka menshi nayo yahise avuka, havuka itangazamakuru mu by'ukuri la communication des partis. Abantu babyitaga ibinyamakuru ariko ubundi burya ça s'appelle la communication interne ou externe. C'est la communication politique. Ni ibinyamakuru nka umurwanashyaka wemerewe, ni ikinyamakuru nka Le Soleil ya PSD, ngira ngo nayo modeli yagira ku kinyamakuru icyo gihe ngira ngo oya ntabwo ari wacyandikaga, ntabwo umanura kuri urwo rwego, ntabwo ari waje kuvuga. Ibinyamakuru rero hari n'ibinyamakuru by'amashyaka nabyo byavugaga, aho kugira ngo bivuge imikorere y'amashyaka nyirizina, byatukaga amashyaka bitavuga rumwe. Ubundi siko bigenda nabwo. Iryo tangazamakuru niryo ryaje kurangira ritugeza kuri jenoside muri 1994, abantu basa n'abayiteguye kuko ntacyo batari bakoze kugira ngo batere abantu ubwoba. Icyaranze iryo tangazamakuru naryo ni itangazamakuru ritubahiriza amategeko na make, ririmo n'ibinyoma byinshi nk'uko nababwiye, uretse yenda kinyamateka n'imbaga abandi bose amanota baba hari nk'abiri ku icumi. Nyuma ya jenoside habayeho abanyamakuru benshi bahunze abandi barapfa. Ntabwo abanyamakuru benshi bose bapfuye burya bazira ibijyanye n'ukuntu ubwoko, bashobora no kuzira n'ibyo bandikaga uko barandikaga. Jenoside irangiye n'intambara, Reporters sans frontières, uyu muryango urengera abanyamakuru waje kureba ukuntu wazura itangazamakuru, utanga amafaranga mu binyamakuru binyuranye. Ntabwo yari menshi ariko icyo gihe yari menshi, ugerageje gusura nimero y'itangazamakuru ikinyamakuru byasabaga nk'amadolari 200. Iyo baguha amadolari 1000 nk'uvuga ngo wasohoka gatatu wananiye abakozi. Reporters sans frontières iha abanyamakuru bamwe na bamwe amafaranga, ariko hari abantu bari batahutse bavuye i Burundi no muri Congo no muri Tanzania ni Uganda, nabo bashize ibinyamakuru. Abo nabo bahawe imfashanyo nk'abandi. Arc-en-Ciel yari ivuye i Burundi, cya Kazimi Kayumba yari afite ukuri nacyo kiravuka, na Rwanda Liberation yakoragamo ba Sebarenzi kuko buriya nawe yabaje umunyamakuru. Hanyuma havuka Rwanda Bishya rigerageza no kuvuka bushya, icyo gihe ndabyibuka ko nanayitangiyemo na Philibert Muzima na Bikantagara Innocent na Burasa Jean Corbet mu kigo Kameya. Hanyuma na Nisibo igerageza kwandika oya uyu bakwisubira Le Messager nayo iratangira, hanyuma hiyongeraho n'ibindi nka Kanana Chene. Hanyuma baragerageza barakora, ariko wabonaga icyo gihe nari mpari narabirebaga, hari abantu batari bemerewe no kwandika no kuko ntabwo ngira ngo nta kibazo bigeze ngira muri icyo gihe cy'itangazamakuru. Najyaga aho nshaka ngahamagara aho nshaka nta kibazo, ariko ntabwo umuntu nka Miri Nkuriza, umuntu nka Isayi Mpayimana Isayi niyo yita bakoranaga, ntabwo bashobora gupfa guhamagara procureur, ndavuga procureur mu nakumetero runaka ngo bamuhamagare ngo basubize bavuze abarimo, uretse ko na telefone zari nziza. Itangazamakuru ryari itangazamakuru bitaga iryo kubaka, nise iryo kubaka kuko leta yashaka ko twubaka. None abasigaye bose abo batavuga rumwe na leta, abo babaza ibibazo bitemewe bakikabasenya. Abo rero bitwaga negative force, bikaga force negative. Bamwe nibo nkuriya w'umuhungu Muravumba Apollo Hakizimana bamwiciye Nyamirambo, nta n'ikiperereza ryabaye, abantu twarabyanze nyine birekeraho. Hanyuma Le Messager bamutwikirira ahantu ntazi, ajya mu bitaro araremba, n'ubu bari hano n'ikimuga. Hari n'abanyamakuru bapfuye, n'abandi bashaka nka Padiri Sibomana yashatse passport arayibabwira ngo kwa muganga.
icyo gihe ryari itangazamakuru iryemewe n'iritemewe. Kutemerwa ntibyavuga ko leta itakwemereye, ahubwo ni ukuvuga ngo bakwimaga amakuru ntubure icyo ukora. N'abo bemereye baduhaga amakuru y'urugamba nyine yo kuri Kongo, ariko twavugaga icyo abasirikare batubwiye. Ntabwo nahamya ko ibyo batubwiraga byari byo byanze bikunze, ariko nibyo twandikaga. Ariko ku rundi ruhande leta ngira ngo ibona ko ibinyamakuru byavuzeho bitagomba kugumaho, ihita ishyiraho habuzeho agence rwandaise de presse. Baratwegera badusaba gushinga agence rwandaise d'information, turayishinga. Yo yagiraga amakuru menshi, ariko natwe twahamagaraga baduhaga amakuru nk'abandi bose, ku buryo icyo gihe ntabwo bava ku itangazamakuru yo muri icyo gihe byari itangazamakuru bava mu professionnel. Nubwo twari twagize amahirwe kugira ngo ingoma y'abakiri minisitiri w'itangazamakuru yari yasabye amafaranga muri UNESCO baforoma abanyamakuru. Icyo gihe twandikaga ibintu ko kurebye ugasanga ibibazo byose byasubijwe, ariko twakoraga propaganda natwe kimwe n'abandi bose, kubera ko wavugaga ibyo leta ikubwiye. Kugeza ko itangazamakuru aho ribazi ubu ngubu ni gutyo ribayeho, rikorera muri propaganda, na biriya binyamakuru ubona propaganda byinshi, kuko bavuga icyo leta ibabwiye. Ntabwo ushobora kujya batakwemereye kujyayo. Gusa abantu bagerageje kwisanzura, niyo mpamvu ubu ngubu hari izi mbuga nkoranyambaga kuri internet, hakaba izi za radiyo ziri kuri YouTube. Izo nibyo bituma nibura abantu bari hanze cyangwa se n'abari mu gihugu bake bagerageza kuvuga ibintu biba mu gihugu, abantu bakabyumva. Ariko abanyarwanda bari hanze bo bagerageje gushaka ubwisanzure. Nibuka ko nka Rwanda ruriya rubuga nkoranyambaga rwashinzwe muri 1998, ruriya Rwanda ku rwari rumwe na rwa FPR, nabwo byari byashingiwe rimwe na kimwe byombi. Hanyuma hazana Yukael, hanyuma nyuma yaho hiyongeraho rwa rubuga rwa Niko Zitambirwa Rwandanet, hayongeraho n'urwa Innocent Twagiramungu DHR. Bigatuma abantu nibura bagaragaza ibitekerezo byabo, nubwo babigaragaza hagati yabo, ariko nabo mu Rwanda barasoma. Itangazamakuru ubu ngubu rifite ikibazo cye. Itangazamakuru rifite ikibazo gikomeye ryanahoranye. Iyo umuntu atagushaka ku bushobozi, yakwinye ubushobozi ntacyo ushobora gukora. Ubu ngubu umunyamakuru mu Rwanda ni nk'umusizi, hari umugani ukinabaho gukora inkweto no gutera amasafuriya, kuko bisigaye bihendutse ku buryo udakeneye kubikoresha. Umunyamakuru mu Rwanda udafite ubufasha bwa leta, yambaye ishati ishitse, aruritsire nk'ingi bimenyeretseho, ashyiramo ibuye agafashishaho papier collant. Ni abanyamakuru bamwe mubona bandika kuri za internet kugira ngo azajye amenya ko habaye inama ahantu bamwemereye yinjiremo babagaburire saa sita ataye. Nta muntu n'umwe uretse abakora muri za EGP nk'uko bafite vize za leta, nta banyamakuru 20% cy'aya gihugu batunzwe n'uwo mwuga. Si umwuga utunga, ni umwuga ukora kubera ko ukunda, kuko iyo wakoze uba ari nk'umuyobozi n'uvamo. Ariko abanyamakuru mu Rwanda bari mu bantu bababaye, bakennye, ku buryo kwizera ko bazakugezaho ibyo wifuza, amakuru akenewe bizagora. Ikintu cyonyine umuntu yakora ni ugufasha abashoboye. Kera twajyaga tubikora dufata abonoma muri nk'umuseso, nibura bigatuma bagira utwo dufaranga bagasohoka. Ngira ngo sinanabagenzeho cyane kubera ko nabonye ko iminota yashize. Reka tuzabigarukeho uburyo byose mu gitabo birimo. Icyo nabwira abanyamakuru nabonye hano benshi bari ku maradiyo mpuzamahanga, bari ku maradiyo za YouTube n'abandi bari kuri internet, icyo nagomba kubagezaho, ibyo mwandika ndabisoma, ibyo muvuga ndabyumva. Haracyarimo utuntu twa limite rimwe na rimwe. Giye bigiye muzashaka muzambwire, dushobora no gutegura ihugurwa. Nafata umunsi muzima nkabahugura nta kibazo, tukabikora nkabika uko bikorwa. Nkinirwa mbyigisha n'abarundi n'abanyamahanga, kuko ntabyigisha n'abanyarwanda, kugira ngo nimunabikora mukora politiki yanyu mushaka gukora, ariko mujye mubikora mukurikije amategeko.